murakaze neza ku rubuga utrading.io robo cyangwa gahunda ya mudasobwa igufasha gukora ubucuruzi bwa cryptocurrency. Ishobora kubukorera mu buryo bubiri kandi icyarimwe, short na long, mu yandi magambo spot trading ndetse na futures trading. Kandi bati nk'igihomba, ese kuko ibi byaba ari byo, nirihe shingiro bifite mu by'ukuri? Muri iki kiganiro nanone twitarifiyu tugiye kugaruka ku mikorere muri rusange y'iyi robo, turebe umutekano wayo niba yizuye ku buryo abantu bayikoresha, turebe se koko ibyo abantu baba bayivugaho nibyo nk'igihomba cyangwa nayirahomba, nibande bayizanye cyangwa se abihishe inyuma nyine y'uyu mushinga. Ese U-trading ni iki, ikora gute? Turebe kandi ibyiza n'ibibi byayo, turebe imikorere yayo muri rusange, buri kimwe cyose uko ushobora kuba wayisetinga nyine uko ikora, buri kimwe cyose ni hano ugiye kuba wagisanga. Tureba kandi uko referral system abenshi bakunda nayo ikora ku rubuga. Muri make nta na kimwe dusigaza inyuma. Niba ushaka kumenya imikorere y'iyi robot, nyamuneka nta yindi video uzabona imeze nk'iyi ndakuraritse yose uyikurikirane. Niba uri mushya kuri YouTube channel yitwa X Menya, nyamuneka kora subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi bidasanzwe bijye bagera mu buryo bworoshye cyane, ariko ukore no kunzogera kugira ngo ukikiza uhita ukibona. Nkwibutsa ugende udakanze like kuri video urimo kureba nona nk'ibisanzwe muri kumwe na Mr. Buddha. Mbere na mbere, U-trading ni iki? U-trading twavuga ko ari robo cyangwa se gahunda ya mudasobwa ikozwe mu buryo ishobora kuba yagufasha ikagucururiza, ibyo twita ngo ni autopilot. Wowe no mu gihe cyagihe uba utari gukora, uryamye telefone yawe izimije cyangwa se mudasobwa ikagucururiza, niko nabo babyivugira. U-trading, trading for you, complex transactions made simple, nicyo gisobanuro cyayo. Bano bashobora kuba bagukorera ubucuruzi bwa spot ya cyangwa se ubwo twita ngo one way, bujya mu mujyo umwe buzamuka gusa, ndetse na two way trading ari byo twita futures trading. Mu yandi magambo, ishobora kuba yagukorera futures trading ikaba yanagukorera spot trading icyarimwe. Nanone muri futures ikaba yagukorera ikakugurira yuko coin cyangwa se crypto runaka izamuka, nanone ikaba yakugurira yuko imanuka. Turacyakomeza n'igisobanuro cy'iyi robot, benshi nyine bari kwita ko idasobwa kandi itajya ihomba. Ese koko byaba ari byo? Mbere ko dusubiza iki kibazo, ariko mbere na mbere umutekano, reka turebe ese iyi robo irizewe? Niba yizewe, se yizewe ku ruhe rwego? Ku bigendanye n'umutekano w'amafaranga yawe aba ari muri exchange ubahuje n'iyi robo, U-trading ivuga ko aba yizewe cyane kandi arinzwe bitewe n'uko bifashisha ibyitwa ngo ni FIPS 140.02. Ubu ni ubwoko bukoreshwa cyane cyane mu kubika keys cyangwa uburyo bwa gihanga bwifashishwa mu kubika ibintu bikomeye cyane ndetse by'amabanga mu bigendanye na cryptocurrency. Ubwo ni uburyo bwa cryptography. Ubu rero ni uburyo ikigo cyitwa National Institute of Standards and Technology muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu yandi magambo ni NIST, kigira abantu ndetse n'ibigo inama yo kuba ari bwo buryo bwakoresha bwizewe. Ibi koko bibaye ari amahire, umutungo wawe hamwe n'iyi robo ya U-trading waba urinzwe cyane ndetse ufite umutekano wo ku rwego rwo hejuru, niba koko ari byo. Bitewe nuko izi API keys wenda nabyo tubaza kubigeramo mu buryo bwimbitse mu kanya, umuntu cyangwa se wenda aramutse azibonye nyine bishobora kuba byakugiraho ingaruka ku mutungo wawe ndetse n'umutekano wawe muri exchange yawe. Ibi koko niba ari byo nta kibazo, umutekano waba uhari, gusa nta buryo na buki buhari bwo kuba twamenya neza niba ibari byo cyangwa se atari byo. Ikibazo cy'umutekano nta kibazo gitwaye cyane, nubwo tutamenya ngo nibyo cyangwa sibyo. Kimwe mu bindi bibazo biri kwibazwa cyane n'abantu benshi bati ese koko U-trading ntihomba? Aha nabo mu bibazo bikunzwe kuba byabazwa cyane bagira bati kuri icyo kibazo nyine, is profit granted? Ese inyungu igihe cyose iratangwa no ni robo? Hanyuma bahita basubiza bati nabo ku bw'amahirwe make cyane inyungu
kuri you trading ntago iri granted ntihora itangwa. Turabizi neza yuko ibintu biri granted cyangwa se tuzi neza yuko biba bigomba kubaho gutangwa ni bibiri n'urupfu ndetse n'imisoro. Byanga byakunda urupfu ruraba nyine biraba ndetse niba unacuruza wakunguka utakunguka uratanga imisoro. Nibyo bintu biri granted nicyo gisubizo batanga. Hanyuma trading botting cyangwa se aya maroba akora ubucuruzi bwa cryptocurrency nayo nubwo atanga ibyiza byinshi kurusha wenda uko umuntu yabyikorera nayo ashobora kuba yateza ibihombo ndetse rimwe na rimwe yowe bitihanganirwa cyangwa se biri ku rwego rw'ejo none by'umwihariko mu isoko rya cryptocurrency ho bikaba akarusho. Wenda ibi turaza kubigeramo mu kanya mu gice cyabyo kimbitse. Nkuko tumaze iminsi tubibabwira ibiganiro byose bidasanzwe n'iki kirimo bigiye kuzajya bica kuri YouTube channel yacu nayo yitwa X Menya. Rero niki nacyo niba ushaka kukireba gisobanura byose buri kimwe cyose uko gikorwa you trading niki byandikisha gute buri kimwe cyose nyamuneka iyi video urayisanga kuri YouTube channel gusa link yayo iri muri description ya muri description cyangwa se muri comment urebe link nikande urayitugira kuri video yose isobanura buri kimwe cyose nyamuneka uko nyine abakunzi bacu benshi bagiye babitubazaho buri kimwe cyose ese undi amarobo muri cryptocurrency akora gute ese bigira izihengaruka ese undi yo bitandukana hehe nuko umuntu yakikorera ubucuruzi you trading niki irizewe ikora gute ese kuko nihomba nkuko abantu benshi bagenda babivuga buri kimwe cyose byiza ni bibi iri review ntago ibogamye video rero ngushishikarije kuba wayireba nyamuneka ikindi nyine nugira kuri iyo channel yacu none nayo ni X Menya. Wibuke ntugende udakoze subscribe ukore like kuri video ndetse ukore no kunzogera kugira ngo ibiganiro nk'ibyo byose bidasanzwe tujye kubagezaho kuri iyo YouTube channel yacu cyashya ya X Menya nabyo uyu YouTube ubibona mu buryo bworoshye cyane. Nyamuneka reba muri description y'iyi video cyangwa se muri comment hose urasangamo iyo link urebe iyo video yose. Ikindi byaba byiza unayisangije abandi nabo bashaka kuba basobanukirwa n'aya makuru nyine adasanzwe hanyuma ibintu bikakomeza kugenda neza cyane. Ushobora gusangiza iyo video inshuti zawe n'abandi bose bashaka kuba basobanukirwa ibigendanye na cryptocurrency by'umwihariko iyi robot y'u trading. Ndabashimiye cyane kuba murebye video ngufi niyo ngiye nayisobanura kimwe cyose mugende mugirebe aho mugira ibibazo mubaze twiteguye kuba twabafasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Imana ibahezagire.